Ni agahinda kuri Niyori, ni agahinda kuri Nyambo. Bose bari mu gihirahiro, ntabwo bazi ikintu bakora. Ese Nyambo yewe na Niyori, murabona bakora iki kugira ngo babashe kuba biyunga? Guys, biragoye kugira ngo ivure hariya abe yaha umwanya Niyori, abe yahure na Nyambo. Guys, nibura aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Nyambo we ari mu gihirahiro. Ese guys, wowe nk'ubu kuri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ubona Niyori azabigenza ute kugira ngo abe yabasha kubona uburenganzira bwo kuba yahura na Nyambo? Guys, biramukomereye, ntabwo azi ikintu yakora kugira ngo abe yahura na Nyambo, kandi na Nyambo nawe ni uko. Ese Nyambo we kugira ngo abe yabasha kuba yatega Niyori amatwi, abe yumva amagambo amuvamo uko ameze, Niyori we murabona yakora iki, cyangwa se Nyambo we yakora iki kugira ngo abe yabasha kuba yahura na Niyori? Turabizi ko Niyori agerageza kenshi kuba yashakisha Nyambo ngo amusabe imbabazi, ariko ivu uri hariya ntago akanya, ivu uri hariya ntago amuha umwanya wo kugira ngo abe yahura na Nyambo. Guys, Niyori we biramukomereye kugira ngo abe yahura na Nyambo. Ese guys, kuri umukunzi w'Ibanga, Nyambo wamugira iyihe nama? Ese Nyambo wamugira iyihe nama kugira ngo abe yabona umwanya wo kugira ngo abe yaha Niyori, abe yumva amagambo amuvamo, niba ari amagambo yo kumusaba imbabazi cyangwa se nimba ari amagambo yo gukomeza kumubeshya kandi yarakoze icyaha? Guys, nimbura umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube watanga ibitekerezo byawe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu Ibanga. Ese guys, wowe kubona Niyori akomeza kohereza amabaruwa, akohereza amabaruwa rwose rwose gahera mu nzira gatagera kuri nyirago, ubona Niyori arimo ruhira iki? Ese ubona Niyori atarimo kuruhira ubusa? Ese guys, kubona Nyambo nawe abavuga ngo Niyori ntabwo aza kumusaba imbabazi, kandi tuzi ko Niyori akora ukuntu ashoboye kose ngo abe yamusaba imbabazi, ariko uyiva uri hariya akaba adatuma amabaruwa amugeraho, mubona Niyori azabigenza ute? Ese guys, wowe iyo utekereje filime yacu Ibanga uyibona ute? Ese filime yacu Ibanga iragushimisha? Guys, nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wagira ibitekerezo byawe, ube watanga ibitekerezo byawe kuri Niyori ndetse na Nyambo, ube wabagira inama y'ikintu bakora kugira ngo babe babasha kwiyunga. Ese Nyambo yaha Niyori umwanya akumva ibintu ashaka kuba yamugezaho? Ese guys, nk'ubu wowe utekereje filime yacu Ibanga, ugatekereza ko Nyambo ubu ngubu aka kanya amenyeje ko Ive bamuha amabaruwa ngo ayahe Nyambo namugereho, ubona Nyambo yakora iki? Ubona Nyambo se yakorera iki Ive? Guys, nibura umukunzi w'Ibanga, ndabizi ko bizakugeraho, kandi ibyo bintu nubibona ndabizi ko bizagushimisha, kandi ndabizi ko mwese mukunda filime yacu Ibanga. Ndabizi ko mwese muba mwifuza ko Niyori yasubirana na Nyambo. Ndabizi ko mwebwe filime yacu Ibanga yabibihiye kubera ko Niyori ubu ngubu atari mu rukundo na Nyambo. Guys, niba mbesha, ndagusaba kugira ngo utange igitekerezo cyawe umpinyuze. Ese guys, kuri umukunzi w'Ibanga, ese waba wifuza ko Nyambo ndetse na Niyori basubirana mu rukundo? Niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wasiga ibitekerezo byawe, ubundi tugendane mu zindi behind scenes za filime yacu Ibanga. Guys, agahinda ko ni agahinda kuri Niyori ndetse na Nyambo, kandi Nyambo abasha kuba yagira Niyori ngo ntaza gusaba imbabazi, kandi turabizi ko twebwe dukunda filime yacu Ibanga, tuyikurikirana umunsi ku munsi, turabizi ko Niyori ntako atagira ngo abe yabasha kuba yasaba Nyambo imbabazi. Guys, rero nimba uri umukunzi w'Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube wagira Niyori inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kuba yahura na Nyambo, kandi ndagusaba kugira ngo ube wagirana na Nyambo inama y'ikintu yakora kugira ngo abe yabasha kuha Niyori umwanya abashe kuba yamusaba imbabazi. Guys, rero nimba uri umukunzi w'Ibanga, murabizi ko tutizinga amagambo, ndagusaba kutabura kuri episode ikurikira filime yacu Ibanga ndetse na behind scenes yose ya filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umukunzi w'Ibanga, uri umuntu w'intwari wahisemo neza, kandi ndabakunda cyane, muri ab'agaciro kuri njye.